ukuntu biteye hano kebwe tunywa inzoga urwaga urunguru urunda rafite fatara anga nashaka bireke ntago mbikeneye turumvikana cyane hari n'umwe wigeze ayingurira muri mwebwe abakobwa ikibazo dufite ikibazo dufite ntago kigali yababura ariko ni indangamirwa hari umuntu uvuze hariya ngo ni indangamirwa natwe bidutera agahinda kubyuka banywa ntibakore kandi ubu umuntu ari ugushaka icyamubeshaho natwe biratubabaza tubona baba wenda banyoye birariye nko muri kabari ubona bari ku muhanda basenye naha hepfo bacezaga nibyo twatenzemo tureba ntanye uruhinja ni bande bari gutanya niwe bita ndumbura ngo yari yasinze umwana bamunzaniye mu gitondo yaraye mu gasozi bamuzamukanye ndi hari haruguru baramunzanira umwangana ndamwanga urwo ruhinja sinabona ndurarana sinzi umukobwa wamujyanye aramurarana n'ukanyagwa aravuga ngo nimutware nibanga bajye kumfunga ndababwiye nimugende bamfunge kuko urwo ruhinja sinabona uko ndugenze ari nka saa tatu saa yine gutyo za nijoro ni ukuvuga ngo ari umugabo wari ufite uriya mwana ariko ngo yamujyanye iwabo nyine kuri ya mukecuru ngo baramwirukankana n'inkoni umusaza araguruka nyine ahunga n'umwana yamunyujije aho narindi hari haruguru agenda arira umusaza ari kurira vuga ati yewe bushake kunkubita n'umwana ngenda umukwe wanyu ngo ngubwo rero ubwo biba birangiye gutyo none nta n'ubu urumva biracyarimo ariko umwana ari mu foto ariko umwana nyina amuha umwana